Muraho neza abakunzi bacu baradukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, aho tutuje kusohoka ikizami kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho ko n'imyitozo ihagije kugira ngo nitugerwaho tuzatsinde ku manota hejuru kandi bitatugoye. Ese nuko ari kitatuje kusohoka kino kizami kiba kimaze gukorwa? Nuko ibibazo biragaruka. Wakosohoka kino kizami kimwe kimaze gukorwa, wagerwa mu kizami cyawe ukabona ibibazo 9 biragarutse byo muri iki kizami kimwe umaze gukosora, ukabona ibibazo 10 biragarutse. Rero kugira ngo ugerweho ukore rimwe ututsira ikintu busabwa no kubonera ku gihe kino kizami kiba kimaze gukorwa ukagikosora. Kugira ngo ujye ukibonera ku gihe, mbere y'uko ureba iyi video ujyaho hasi hasa umukara handitse ngo subscribe ukahakanda. Iyo umaze kwakanda ikintu cyose nkizeho ni icyatuma ujya mu kizami ugakora rimwe ugahita utsinda, ujya urahita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizami kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, yaba aya masomo ngenda bashyiriraho agenda bafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe, byaba bino bibazo nkunda gupostinga biba biri gukunda kuza mu kizami. Kanda subscribe basubira ngo ibi byose nijya bishyiraho ujye uhita ubibona ku gihe kandi bitakugoye. Ushaka kode twandike cyangwa uduhamagare ni kuri 0789531626, tubwira akarere ushaka gukoreramo, tubwire itariki ushaka, tubwire isaha ushaka, tugufashe kuna kode nziza aho waba uri hose mu gihugu. Tubonye ko hari umunyeshuri kwitegura gukora wacu, ikintu cyose cyagufasha tujya turera kiguhera ku gihe, wagerwa ugakora rimwe ugahita utsinda. Ukeneye kwiga uri kure bitagukunda guze twigane mu ishuri, cyangwa se uri hafi ariko ufite nk'akazi katagukunda guze twigane mu ishuri, turakwigisha mu buryo bwa online, aho duha amasaha aboneka ku munsi akunogiye. Iyo ageze turaboneka, tuba dufite amasomo ateguye neza, imyitozo myinshi tugendeye kwa bino bibazo bikunda kuza, tukakwigisha tukaba twizeye ko nugerwaho uzakora rimwe ugahita utsinda. Yo mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 0789531626. Ibyo byose tubafashemo. Ukeneye kwiga mudasobwa ukoresha iyo nimero. Ukeneye ko tuguhugura wariyigishije ariko mbere y'uko ujya mu kizami ushaka guhura n'umwarimu, koresha nimero tukaza tukaguhugura. Rero nimutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 0789531626. Ibyo byose tubafashemo. Ndakeka ko amaze gufata agapapuro, ndakeka ko amaze gufata agakaramu, ndizera ko amaze kwanda subscribe hasi. Reka dutanye n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga kikoreye ibintu bishobora gufata inkongi. Ni ikihe cyapa cyerekana ko ibyo atwaye biturika byafata inkongi? Murabizi biriya bimodoka bitwara ibintu byaturika byafata inkongi, hari icyapa kiba kiriho. Ese ni iki mwa bino byapa bine? Tegereze neza. Ni icyapa gifite ishusho ya mpande enye cyanditsemo amagambo avuga ngo long vehicle ni mu ndimi z'amahanga, mu kinyarwanda cyiza bisobanuye ikinyabiziga kirekire. Urebe icyapa cyo kuri B nacyo gifite ishusho ya mpande enye, ubuso harimo umuhondo, harimo umweru, ibirango by'umutuku, inyuguti, imibare. Urebe kino cyapa cyo kuri C gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Urebe no ku kino cyapa cyo kuri D uko kimeze. Ese ni cye cyapa kiba kiri kwa biriya bimodoka bitwara ibintu byaturika biba byafata inkongi? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuri wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Niso cyukuri nta kindi ni B. Iki cyapa cyo kuri B urabona ko harimo ikirango cy'umuriro. Rero muzarebe neza ko abira bimodoka bitwara ibintu byaturika byafata inkongi, kino cyapa kikunda kuba kiriho. N'uyu munsi nuhura na kiriya kinyabiziga bireba urahita ukibonaho kino cyapa kigaragaza ko ibyo atwaye byaturika byafata inkongi. Ndizera ko waramusitamo B, ndizera ko waramusikandika ku papuro. Tari wahisemo, ndizera ko n'icyamuka kije mu kizami urakora mu kanya urahita ukikora. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo atari hejuru cyane y'ubuso bumurikaho amatara ndangambere na ndanganyuma, ntihashobora kuba harenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye. Ibihe bipimo kuva ku butaka kugera hejuru ariko ikinyabiziga kidapakiye: ango metero 1 na santimetero 50, B metero 1 na santimetero 75, C metero 1 na santimetero 80. Mu gihe kuri D ari kuvuga ngo nta kiso cy'ukuri kirimo. Hano uramutse cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, bibutsa ko kino kibazo neza baragihindura bagafata zino metero bakazishyira muri santimetero. Ntibikugore nibiza mu kizame cyawe bavuze ngo A santimetero 150, B santimetero 175, C santimetero 180. Kintu bazaba bakoze bazaba bafashe zira metero bazishize muri santimetero. Murabizi metero imwe ibingana na santimetero 100.
kuvuga ngo metero imwe na santimetero 50 no kuvuga ngo santimetero 150 ibyo byose aba ari kimwe. Ndakeka ko rero hano igiso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko amaze kucyandika ku papuro n'igiso cy'ukuri nta kinini de, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ko watubwiye ko nta giso cy'ukuri kirimo, icyakagombye kuba igiso cya nyacyo ni ikihe? Icyakagombye kuba igiso cya nyacyo aba ari metero imwe na santimetero 90. Hano hari metero imwe na santimetero 90 uri kubonamo, oya niyo mpamvu nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ariko nikiramuka kije mu kizame mu kanya ukabona bashyizemo metero imwe na santimetero 90, uhita uhitamo icyo ngicyo nicyo kiraba ari igisubizo cya nyacyo. Mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba urose mu gihugu, we twandikira utubwira ko ari ushaka, itariki ushaka, n'isaha ushaka, cyangwa uduhamagare ni kuri 0789 355 16. Ibyo byose tuyafashemo. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo buri modoka cyangwa buri rumuri kikuriwe n'iyo modoka bishobora kugira itara ry'icyatsi kibisi bituma umuyobozi yerekana ko yabonye ikimenyetso cy'uwitegura kumunyuraho. Iryo tara rigomba gushyirwa aha hakurikira: uri muyobozi w'ikinyabiziga uri imbere, hari undi muyobozi w'ikinyabiziga guturutse inyuma, aguhaye ikimenyetso ko ashaka kukunyuraho cyangwa se ashaka kukudepasa, hari itara ry'icyatsi ukoresha. Ese iryo tara riba rigomba kuba riri he? Hano hari ibisubizo bine badahitamo kimwe. Ngo hafi y'inguni y'ibumoso bw'ikinyabiziga, B inyuma hafi y'impera y'ibumoso bw'ikinyabiziga, C inyuma hegera inguni y'iburyo. Mu gihe kuri D bari kuvuga ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko igiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni B, ni inyuma hafi y'impera y'ibumoso bw'ikinyabiziga, niho iryo tara riba riri, werekana ko wabonye ikimenyetso cy'uwitegura kukunyuraho. Aguturutse inyuma aguhaye ibimenyetso ko ashaka kukunyuraho, uhita ukoresha iryo tara riba riri inyuma hafi y'impera y'ibumoso bw'ikinyabiziga, riba risa icyatsi, umwereka ko wabibonye. Ndakeka ko waramusamo B, ndizera ko waramuze kuyandika ku gapapuro. Utari wahisemo, ndizera ko nicyamuka kije mu kizamura urakora mu kanya urahita ukikora. Ikibazo cya kane kikabaza ngo buri modoka cyangwa buri rumuri kikuriwe n'iyo modoka bishobora kugira itara rituma umuyobozi yerekana ko yabonye ikimenyetso cy'uwitegura kumunyuraho. Iryo tara riba rifite amabara akurikira. Ese buri modoka cyangwa rumuri ikuriwe n'iyo modoka biba bishobora kugira itara risa rite werekana ko wabonye ikimenyetso cy'uwitegura kukunyuraho? Hano ibisubizo bine baduhaye: A ngo umuhondo, B icyatsi kibisi, C umweru, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo umutuku. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko igiso cya nyacyo wari umaze kuyandika ku gapapuro. Igiso cy'ukuri nta kindi ni B icyatsi kibisi. N'ubundi bari badukopeje kwa kino kibazo tuvuyeho cya gatatu, bari batubwiye ko aba ari itara ry'icyatsi kibisi umuyobozi akoresha yerekana ko yabonye ikimenyetso cy'uwitegura kuwunyuraho. Hano ku kibazo cya gatatu bari bakubajije aho barishyira, noneho ku kibazo cya kane barakubaza ngo ryari risa rite, kandi mu kibazo cya gatatu bari babikoze. Nkeke ko uhisemo B, kuko n'ubundi hejuru bari bavuze ngo risa icyatsi, ngo rishyirwa he? Tubona aho rishyirwa, noneho hasi barakubaza ngo riba risa rite. Urumva bari bagukopeje. Ndakeka ko waramusitamo B icyatsi kibisi, ndizera ko waramuze kuyandika ku gapapuro. Utari wahisemo, ndizera ko nicyamuka kije mu kizamura urakora mu kanya urahita ugikora. Mbibutsa ko ukeneye kwiga aho waba urose mu gihugu, uduha amasaha ubona aboneka ku munsi akunogeye. Ayo masaha yageze turaboneka, tuba dufite amasomo ateguye neza, imyitozo myinshi tugereye kwa bino bibazo bikunda kuza, tukakwigisha. Twa twizeye ko nugerwa uzakora rimwe ugahita utsindira. Bizi kubera ikoranabuhanga, umuntu aba ari mu Rwanda akiga muri Amerika. Rero birashoboka cyane ko nakwigisha aho waba uri hose utavuye aho uri. Ikintu ubusabwa ni smartphone na internet. Rero mutware cyangwa muduhamagare ni kuri 0789 355 tubigishe, mugende mu kizame mugiye kuzana impushya zanyu z'agateganyo. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo ikinyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana bifite imitambiko ibiri ikurikiranye mu bugari bwayo, ni ukuvuga imitambiko yihindukiza ku kifungiyeho, uburebure bwabyo ntibugomba kurenza ibipimo bikurikira. Niba bugomba kurenza ibihe bipimo: A ngo metero 11, B metero 10, C metero 7, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi.
ndakeka ko iso cyukuri wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hari iso cyukuri nta kindi ni se metero 7. Ese wari wamaze gutamo se metero 7? Ese wari wamaze kucyandika ku gapapuro utari wahisemo? Ndizera ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ariko mbibutsa ko ndi kubategura amasomo ku matara, ku bipimo. Ubonye ibibazo byerekeye ku bipimo, ku ntera, ku mivuduko biri kukugora, ukanda subscribe hasi kugira ngo nikiraho iryo somo uhita uribonera ku gihe, utarindiye ko bagenzi bawe bagusharinga linki, kandi nawe wifitiye smartphone. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo uhuye n'ingorane utwaye ikinyabiziga mu muhanda ufite ibyerekezo bibiri, ufite ikimenyetso kibura cya mpande eshatu, wagiye mu ntera ingana iki uvuye aho ikinyabiziga cyahagaze, wari utwaye ikamyo igupfiriyeho, ariko igupfiraho iri mu muhanda, ntiwaterura ikamyo. Ahubwo iyo ufite kino cyapa kibura cya mpande eshatu, hari intera ugishyiramo kugira ngo abayobozi baza bagusanga bamenye ko hari icyago, bamenye ko bagomba kwitonda. Ese uba ugomba kugishyira muri iyo ntera? A ngo metero 5, B metero 25, C metero 45, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo metero 100. Hano hamwe iso kuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuri wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Iki cyapa ugishyira muri metero 25 uvuye aho ikinyabiziga cyawe cyahagaze. Ndizera ko waramuzamo B, ndizera ko waramutse kucyandika ku gapapuro utari wahisemo. Ndizera ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya karindwi kikabaza ngo icyapa cyerekana ko hari amabwiriza yihariye mu buryo bwo kugenda mu cyambu cyangwa ku kibuga cy'indege giteye ku buryo bukurikira. Iyo bakubwiye ngo icyapa giteye gite, uvuga ishusho yacyo, ukavuga ubuso cyangwa ukavuga n'ibirango. A ngo ishusho mpande eshatu, ubuso mu ibara ryera, ikirango mu ibara ry'umukara. B ishusho ya mpande enye, ubuso mu ibara ry'ubururu n'ikirango kiri mu ibara ryera. C ishusho y'uruziga mu ibara ry'ubururu n'ikirango kiri mu ibara ryera, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe hano urabona cy'ukuri cyanya cyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni B, ishusho ni mpande enye, ubuso mu ibara ry'ubururu n'ikirango kiri mu ibara ryera. Icyo cyapa kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biranga. Murabizi tugira amoko atanu y'ibyapa byo ku mihanda: ibyapa biburira, ibyapa byo gutambuka mbere, ibyapa bibuza, ibyapa bitegeka n'ibyapa biranga. Ushobora kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV urebe video nagukoreye amoko atanu y'ibyapa byo ku mihanda, urasoza kuyireba nta kibazo cyerekeye ku byapa cyakugora. Murabizi intego yacu ni ugukora rimwe tugahita dutsinda. Ubonye hari irindi somo ukeneye ucyandika muri comment, ugakanda subscribe, nkarishyiraho ugahita uribonera ku gihe, ukajya mu kizame ugakora rimwe ugahita utsinda. Ikibazo cya 8 kikabaza ngo nijoro igihe ijuru rikeye, itara ribonesha icyapa kiranga numero y'ikinyabiziga rigomba gutuma izo nimero zisomerwa nibura mu ntera ikurikira. Waba uri mu ntera imwe mwizi baduhaye, ukaba wasoma ziriya nimero ziba ziri kwa kiriya cyapa kiranga ikinyabiziga. Nibyo mwita mu ndimi z'amahanga ngo ni plaque. Ririya tara riba riri kumurika kuri plaque, riba ryatuma ziriya nimero zanditse kuri plaque uzisomera mu ntera ingana iki. A ngo metero 150, B ngo metero 50, C metero 20, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo metero 10. Hano urabona iso kuri cyanya cyo wari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuri wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Iso cyukuri nta kindi ni C metero 20. Riba ryatuma usomera ziriya nimero muri metero 20. Turabahisemo rero C, ndizera ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo kuvuza ihoni bibujijwe ku kinyabiziga ari cyawe wakiguriye, ubwo bari kukubuza kuvuza amahoni hehe? A ngo ku musigiti, ku rusengero, ku rutambiro. B hafi y'ibitaro. C hafi y'ubuyobozi bwa polisi, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta iso cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Kuvuza ihoni biba bibujijwe hafi y'ibitaro. Kubera iki? Kubera ko hari ikinyabiziga kivuza ihoni
nawe uri muzima ukumva hari ukuntu bigenze. Noneho bibaze mu bitaro harimo abarwayi, biba bibujijwe rero kuvuza amahoni iyo ugeze hafi y'ibitaro. Ndakeka ko waramutse Mobe, ndizera ko waramutse yandika ku papuro utari wahisemo neza ko n'icyamuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo icyemezo cy'isuzumwa ry'ikinyabiziga kimara igihe kingana iki? Ese kimara igihe kingana iki? Angwa amezi 6 ku binyabiziga bikora ubucuruzi, bengwa amezi 12 ku binyabiziga bidakora ubucuruzi, se imyaka 2. Mu gihe kuri D bari kuvuga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A amezi 6 ku binyabiziga bikora ubucuruzi, na B amezi 12 ku binyabiziga bidakora ubucuruzi, bikaba ari ibisubizo by'ukuri. Wowe hano urabona iso kuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso kuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso kuri nta kindi ni D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. A amezi 6 ku binyabiziga bikora ubucuruzi, na B amezi 12 ku binyabiziga bidakora ubucuruzi ni ibisubizo by'ukuri. Wari wahisemo A ni isoko ariko nta manota baguha, wari wahisemo B ni isoko ariko nta manota baguha, ugomba guhitamo D vuga ko A na B ari ibisubizo by'ukuri ko mu kibazo baduhayemo ibisubizo bibiri. Ndizera ko rero waramutse D, ndizera ko waramutse yandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 11 kirabaza ngo ibyapa bibuza n'ibitegeka bikurikizwa gusa. Ibyapa bibuza biba bifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara, n'ibyapa bitegeka birangwa no kuba bifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru, birikurikizwa gusa hehe? Hano ibisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Iso kikuru cyandike ku papuro kugira ngo uze kurabona turi buze kugera kuri 20. Ango mu masangano, B ngo mu bimenyetso bimurika, C ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo A mu masangano no mu bimenyetso bimurika bikaba ari ibisubizo by'ukuri, aho ni kuri C. Mu gihe kuri D bari kuvuga ngo nta iso kikuri kirimo. Hano urabona iso kikuri cyanya cyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso kikuri bamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Iso kikuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Bari kubwira ngo ibyapa bibuzwa n'ibitegeka bikurikizwa mu masangano gusa, ahantu hahuriye imihanda gusa, ahandi ukagira bihita ukabyirengagiza ibyapa bibuza n'ibitegeka. Oya, mu bimenyetso bimurika wagira hara kuri feruje hari ibimenyetso bimurika ukabikurikiza, ariko wagira waba urenze ku bimenyetso bimurika ibyapa bibuza n'ibitegeka ukagira byirengagiza, nabyo oya. Niyo mpamvu hano duhisemo ko nta iso kikuri kirimo, kuko ibyapa bibuza n'ibitegeka bikurikizwa haba mu masangano, haba mu bimenyetso bimurika, haba n'ahandi hose. Uba ugomba kubikurikiza bitewe n'ahantu gisanze, bitewe n'icyo kiri kukubuza cyangwa se kiri kugutegeka. Mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba urose mu gihugu. Twandike cyangwa uduhamagare 0789 tugufashe ko na kode mu gihe gitoya aho waba urose mu gihugu, tuguhe n'imyitozo iragosha kwitegura neza kugira ngo nugerwaho uzakorera imwe ututsinda. Murabizi niyo ntego yacu nka Rwanda Driving College TV. Kibazo cya 12 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Cyapa gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Anga umuhanda uromberejeho ibice byinshi ku birometero 50. Umuhanda uromberejeho ibice byinshi ku birometero 50. Mbega ngo intera nto ntarengwa ya metero 50 hagati y'ibinyabiziga. Ubwo ikinyabiziga kiri imbere n'ikiri inyuma, uriya mwanya uri hagati hakaba harimo byibura metero 50. Se umuvuduko urenga ibirometero 50 mu saha. Mu gihe kuri D bari kuvuga ngo umuvuduko ntarengwa ugarukira ku birometero 50 mu saha. Hano urabona iso kuri cyanya cyo wari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso kuri bamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso kuri nta kindi ni D, umuvuduko ntarengwa ugarukira ku birometero 50 mu saha. Kino ni icyapa kibuza, bari kukubuza kurenza umuvuduko wa kilometero 50 mu saha. Noneho ntabwo ahoramo 50 mu saha, hari igihe ushobora gusangamo 80. ubwo ho biba bishatse ko umuvuduko ntarengwa ugarukira ku kilometero 80 mu saha, bitewe n'icyo usanze mu kirango. Umuvuduko ntabwo wemerewe kurenza. Urabona ko n'icyapa kibuza gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Ibyapa byose biteye ku buryo aba ari ibyapa bibuza.
iyo kirimo iriya mubare ni ukuvuga ngo nturenze umuvuduko uwo nguwo wanditse mu birango bitewe n'imibare yanditsemo. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi. Ibyapa biburira bya bindi biba bifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara, bibereyeho kumenyesha umugenzi. Iyo bavuze umugenzi hano ntugire ngo bari kuvuga umunyamaguru, ubu bari kuvuga n'abayobozi b'ibinyabiziga barimo. Ese bibereyeho kumenyesha umugenzi iki? Ko hari icyago. Aho ni kuri A. B, icyago kidasobanuye ukundi. C, imiterere y'icyago mu gihe kuri D bari kuvuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku papuro ari igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, ko hari icyago. Ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi ko hari icyago. Haba hari ikoni iburyo bakabikubwira hakiri kare, bakatubwira ngo hari ikoni iburyo, itegure, hari icyago. Haba hari utubuye dutaruka bakabikubwira hakiri kare, hari utubuye dutaruka, itegure, hari icyago. Haba hari umuyaga w'intambike bakabikubwira hakiri kare. Haba hari umuhanda unyerera cyangwa hari umuhanda utaringaniye bakabikubwira hakiri kare. Rero niyo mpamvu ibyapa biburira biba bibereyeho kumenyesha umugenzi ko hari icyago. Ndakeka ko waramusitamo A, ndizera ko waramusiyandika ku papuro. Utari wahisemo ndizera ko n'ikiramuka kije mu kizamini urakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo kugira ngo berekane ahantu habi cyane hakoreshwa ikimenyetso cy'itara ry'umuhondo rimyasa rivuga uburenganzira bwo gutambuka. Icyo kimenyetso barushijeho kwitonda. Ese icyo kimenyetso gihindura iki ku mategeko agenga gutambuka mbere? Kugira berekana ahantu habi bahita bakoresha itara ry'urumuri rusa umuhondo riba riri ku myatsa. Ese hari icyo rihindura ku mategeko agenga gutambuka mbere kw'ibinyabiziga? Hano ibisubizo bine baduhaye, hitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku papuro. A, ngo ntacyo gihindura. B, ngo abo rireba nibo batambuka mbere. C, abatwaye ibinyabiziga binini nibo batambuka mbere, mu gihe kuri D bari kugira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, ntacyo gihindura. Uretse kukubwira ko ugomba guca aho hantu urushijeho kwitonda. Icyo kimenyetso cy'itara ry'umuhondo rimyasa ntacyo gihindura ku mategeko agenga gutambuka mbere kw'ibinyabiziga. None se iryo tara kuba barishyizeho hari icyo ryahindura kuri feruje? Ese iryo tara kuba barishyizeho hari icyo ryahindura ku byapa byo gutambuka mbere? Oya, ahubwo ntacyo gihindura. Ikintu baba bashaka kukumenyesha kuvuga ngo aho hantu hace witonze cyane byahaguteza ibyago kuko ni habi. Rero uretse kuba warihashyira kugira ngo bamenyeshe ko hari igice kibi cyaguteza ibyago, ntacyo kiba cyahindura ku mategeko agenga gutambuka mbere kw'ibinyabiziga. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo romoroki zifite ubugari ntarengwa bwa santimetero 80 zishobora gushyirwaho akagarurarumuri kamwe gusa iyo zikuruwe n'ibinyabiziga bikurikira. Zikuruwe n'ibihe binyabiziga? A, ngo velomoteri. B, ipikipiki ifite akanyabiziga ku ruhande. C, igare, mu gihe kuri D bari kuvuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igisubizo cy'ukuri cyandike ku papuro kugira ngo uze kuramana turi buze kugira kuri 20. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku papuro. Hari igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hari igihe bakubaza ikibazo neza neza kimeze gutya ariko ukabona bahisemo mu gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano tubonye ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ni ryari hazaba harimo igisubizo cya nyacyo? Mu gihe bazaba bavuze ngo ipikipiki idafite akanyabiziga kometse ku ruhande, kizaba kirimo, uzahitamo icyo ngicyo. Naho niba bavuga ngo ipikipiki ifite akanyabiziga ku ruhande, uzahita uvuga ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 16 kirabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Icyapa gifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Hano ibisubizo bine baduhaye. Tegereze neza uhitemo kimwe, witegereze ibirango kugira ngo ubundi umenye ubusobanuro bw'icyapa, witegereza ku birango. Hano ibisubizo bine rero baduhaye. A, iravuga ngo aho guhagararwamo n'abanyamagare imbere. B,
B aho abana bagenewe kwiga gutwara amagare. C inzira y'ibinyamitende n'abanyamaguru itegetswe, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo abanyamagare bagomba kuva ku igare bakagendesha amaguru. Hano urabona isomo kuri cyanya cyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igisozo cy'ukuru cyandike ku papuro. Ndakeka ko isomo cy'ukuru amaze kugitamo, ndizera ko isomo cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano isomo cy'ukuri nta kindi ni se inzira y'ibinyamitende n'abanyamaguru itegetswe. Uri kubona ko mu birango harimo ikinyamitende hakaza kubamo n'abanyamaguru. Rero kino cyapa kubera ko ari icyapa gitegeka, turahita duhitamo se ivuga ko ari inzira y'ibinyamitende n'abanyamaguru itegetswe. Kuko murabizi ibyapa bitegeka, niba ubonyemo velomoteri aba ari inzira ya velomoteri itegetswe. Waba ubonyemo nk'imodoka akaba ari inzira y'imodoka itegetswe. Waba ubonyemo nk'ipikipiki ikaba ari inzira y'amapikipiki itegetswe. Rero niyo mpamvu na hano duhitamo ko hari inzira y'ibinyamitende n'abanyamaguru itegetswe. Ndizera ko waramusamo se, ndizera ko waramusikandika ku papuro. Wabona ibibazo byerekeye ku byapa biri kukugora, ukagenda ukareba iriya video nagukoreye, umara kuyireba nta kibazo kirekeye ku byapa cyakugora. Wabona hari irindi somo riri kukugora, ukacyandika muri comment ugakanda subscribe ugahita uribonera ku gihe. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo ibimenyetso by'agateganyo bigizwe n'imitemeri y'ibara risa n'icunga rishishe bishobora gusimbura ibi bikurikira. Biba bishobora gusimbura iki? Ango imirongo yera irombereje idacagaguye gusa. B imirongo yera irombereje idacagaguye n'icagaguye. C imirongo icagaguye n'idacagaguye ibangikanye, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona isomo cy'ukuri cyanyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko isomo cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko isomo cyanyacyo amaze kucyandika ku papuro. Ibishobora gusimbura hano isomo cy'ukuri nta kindi ni B imirongo yera irombereje idacagaguye n'icagaguye. Noneho ikindi kintu ngomba kugusobanura ni igihe bavuze ngo imirongo irabangikanye, ko hari ibibazo babazaho ku bimenyetso byo mu mihanda bibiri aho imirongo iba ibangikanye. Niyo ngo iyo bavuze imirongo ibiri irabangikanye, waturuka kure ukagera hano umurongo umwe aba ari imirongo ibiri yegeranye. Rero igihe ubonye nk'imirongo ibiri ibangikanye mu muhanda, ukurikiza umurongo urushijeho kukwegera. Hari igihe wenda umurongo ucagaguye uba ubangikanye n'udacagaguye. Iyo ubonye ucagaguye ari ukwegereye niwo witaho cyane, ukaba wanyuranaho, ukaba wahindura icyerekezo, ukaba wakatira ibumoso. Muri make ukurikiza umurongo urushijeho kukwegera. Ndakeka ko waramusitamo B, ndizera ko waramusikandika ku papuro. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo iyo bitagishoboka ko na muri metero 200 imodoka zikuruwe n'inyamaswa, ingorofani, inyamaswa zitwaye imizigo cyangwa zigenderwamo kimwe n'amatungo bigomba kurangwa na, bishobora kurangwa n'iki? Hano hari ibisubizo bine batahitamo kimwe. Ango imbere ni itara ryera. B imbere ni itara ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije. C inyuma ni itara rimwe ritukura, mu gihe kuri D bari kutubwira ibisubizo byose ni ukuri. A ikaba ari isomo cy'ukuri imbere ni itara ryera. B ikaba ari isomo cy'ukuri imbere ni itara ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije. Ndetse na C ikaba ari isomo cyanyacyo inyuma ni itara rimwe ritukura. Hano urabona isomo cy'ukuri cyanyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko isomo cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko isomo cyanyacyo amaze kucyandika ku papuro. Hari isomo cy'ukuri nta kindi ni D ibisubizo byose ni ukuri. Imbere aba ari itara ryera, imbere aba ari itara ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije, naho inyuma aba ari itara rimwe ritukura. Utari wahisemo D rero ndizera ko n'igihe kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Murabizi intego yacu no gukora rimwe tugahita dutsinda nka Rwanda Driving College TV. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo iyo nta mategeko ahugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange ni nuwe muvuduko? Ango kilometero 60 mu isaha. B kilometero 40 mu isaha. C kilometero 25 mu isaha, mu gihe kuri D ari kuvuga ngo kilometero 20 mu isaha. Ese iyo nta mategeko ahugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange ni uwuhe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Mbibutsa ko ibintu bya kilometero runaka mu isaha, ikinyabiziga cyose kigenda gifite moteri, ufite ahantu uri kujya urebera umuvuduko uri kujya ugenderaho mu isaha, ntuzabigireho ikibazo. Ndakeka ko isomo cy'ukuri amaze kugitaho.
ndakeka ku iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro handitse kuri nta kindi ni kilometero 60 mu saha kwa zino modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange. Noneho amavatiri y'ifasi ni kilometero 75 mu saha. Noneho ziriya modoka zidafite ibizibuza kwiceka kubera ko ariko zakozwe aba ari kilometero 25 mu saha. Noneho atari munsi y'isura umuvuduko ntarengwa wa velomoteri aba ari kilometero 50. Ibyo byose ni ibibazo babaza mbabivuzeho hakiri kare kugira ngo nuhura nabyo ube wabyumvisheho uhita ubikora. Murabizi intego yacu ni ugukora rimwe tugahita dutsinda nka Rwanda Driving College TV. Ikibazo cya 20 nacyo cya nyuma cyabajwe mu kino kizame cy'uyu munsi kirabaza ngo ubugari bw'imizigo yikorera n'ibinyamitende 3 n'ubwikorera n'ibinyamitende 4 bifite cyangwa bidafite moteri kimwe n'ubwikorera na romoroki zikoreye n'ibyo binyabiziga ntibushobora kurenga ibipimo bikurikira. Niba ushobora kurenga ibihe bipimo, hano hari ibisubizo 4 baduhitamo kimwe cy'ukuri. Ango santimetero 30 ku bugari bw'icyo kinyabiziga kidapakiye. B bugari ntarengwa budakuka ni metero 2 na santimetero 50. C A na B ni ibisubizo by'ukuri. A santimetero 30 ku bugari bw'icyo kinyabiziga kidapakiye na B bugari ntarengwa budakuka ni metero 2 na santimetero 50 bikaba ari ibisubizo by'ukuri. Aho ni kuri C. Mu gihe kuri D bari kuvuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanyacyo hari kimwe bino bisubizo 4 baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri bamaze kugitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Hari iso cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aba ari santimetero 30 ku bugari bw'icyo kinyabiziga ariko kidapakiye. Ariko ubugari ntarengwa budakuka akaba ari metero 2 na santimetero 50 nubwo ikinyabiziga cyaba gipakiye. Wari wahisemo A ni iso cy'ukuri ariko nta manota baguha. Wari wahisemo B ni iso cy'ukuri ariko nta manota baguha. Ujye uhitamo C ivuga ko A na B ari ibisubizo by'ukuri ko mu kibazo baduhayemo ibisubizo 2. Ndizera ko kino kizame dukosoye ari ikintu gigufashije. Kanda subscribe kugira ngo ikintu cyose nkizeho ujye uhita ukibonera ku gihe utarindiye ko bagenzi bawe bagusharinga linki. Kandi nawe ufite smartphone ushaka code tubwira ko ari ushaka gukoreramo itariki ushaka n'isaha ushaka tugufashe ko na code mu gihe gitoya. Tukaba tubonye ko ari umunyeshuri wacu uri kwitegura gukora ikintu cyose cyagufasha tukajya turakiguhera ku gihe. Ukeneye kwiga uri kureba bitagukunda uze twigane mu shuri, cyangwa se uri hafi ufite nk'akazi katagukunda uze twigane mu shuri, turakwigisha mu buryo bwa online. Murabizi turi mu isi y'ikoranabuhanga, umuntu asigaye bari mu Rwanda akiga muri Amerika kandi bakamuha n'impamyabushobozi. Rero nibwo buryo dukoresha, tuguha link ukayikandaho tukaguha uburenganzira bwo kureba ikintu twashyize muri mudasobwa yacu tugenda tugusobanurira aho waba hose mu gihugu hasigaye ukagendwaho ugakora rimwe ugahita utsinda. Ukeneye kwiga turi kumwe nabwo byashoboka uri mu mujyi wa Kigali. Rero twandikira cyangwa uduhamagare ni kuri 0789351626. Ibyo byose tubafashemo. Ukeneye kwiga mudasobwa koresha iyo nimero tuze twigishe mudasobwa. Ukeneye ko tuguhugura koresha iyo nimero tuze tuguhugure. Uri hafi gukora ibibazo biri gukunda kugaruka, ujye urabona ku gihe kino kizame kiri kuba cyakozwe ukande subscribe. Abantu bari hafi gukora amahirwe masa ndabakunda cyane. Imana mu mugisha mugire ibihe byiza.